Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Kanguka murinzi we dusengayo gukesha. Kanguka murinzi we dusengayo. Ayi, kanguka murinzi we dusengayo gukesha. Kanguka murinzi we dusengayo. Amasaha kanguka murinzi we dusengayo gukesha. Kanguka murinzi we dusengayo. Mubyeyi kanguka murinzi we dusengayo gukesha. Kanguka murinzi we dusengayo. Mukobwa kanguka murinzi we dusengayo gukesha. Kanguka murinzi we dusengayo. Mugabo we kanguka murinzi we dusengayo igitondo we. Kanguka murinzi we dusengayo igitondo. Yo dusengayo gukesha. Yo dusengayo gukesha. Yo dusengayo gukesha. Ayi dusengayo gukesha. Oh dusengayo gukesha. Dusengayo gukesha. Dusengayo gukesha. Dusengayo igitondo we. Yo dusengayo igitondo we. Yo dusengayo igitondo. Haleluya dusengayo igitondo we. Ayi dusengayo igitondo we. Ayo kanguka murinzi we dusengayo igitondo we. Kanguka murinzi we dusengayo igitondo. Ayi kanguka murinzi we dusengayo gukesha we. Kanguka murinzi we dusengayo gukesha we. Senga senga ntacyo uzabura senga. Iyo senga senga ntacyo uzabura senga. Amen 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 amen. Yo senga senga ntacyo uzabura senga. Yo senga senga ntacyo uzabura senga. Yo ntacyo uzabura senga, ntacyo uzabura senga. Ayi ntacyo uzabura senga, ntacyo uzabura senga. Ntacyo uzabura senga. Yewe ntacyo uzabura senga. Byukusenga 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 ntacyo uzabura senga. Yo kanguka murinzi we dusenga y'igitondo we. Kanguka murinzi dusenga y'igitondo. Yo kanguka murinzi we dusenga yo gukesha we. Kanguka murinzi we. Amen amen tu dusenga yo gukesha. Dusenga yo dusenga y'igitondo we. Dusenga y'igitondo we. Amen haleluya. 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 Amen. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana Yakobo 5 umurongo wa 15. Haravuga ngo kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse kandi n'aba yarakoze ibyaha azaba bibabariwe. Kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse kandi n'aba yarakoze ibyaha azaba bibabariwe. Reka muri iki gitondo twibaze, ese ndizeye ku buryo uretse uburwayi uri ku buryo nasengera ikindi kintu bikemera? Nizeye Imana ko ishobora byose, nizeye Yesu, nizeye ko ibyo nsaba Imana muri uku kwezi ko gusaba Imana ibimpa kwizera. Abaheburayo 11:6 aravuga ngo utizera ntanezeza Imana. Sinibaza niba utizeye Imana ibikunezere cyangwa se Imana ibinezerewe. Ni ngombwa ngo tugire kwizera. Kwizera kwacu kube mu Mana, kube muri Yesu. Ibyiringiro byacu tubishyire muri Yesu. Reka dushimire Imana umunsi iduhaye, niturangiza twisengere kwizera. Hanyuma muri uko kwizera tusabe n'Imana icyo dushaka. Niba ushaka ko umurwayi wawe akira, niba hari n'ikindi wifuza gusaba Imana, Imana ntigarukira ku ndwara gusa,
ahubwo ugira icyo ubwiye Imana. Ariko cyane cyane uyu munsi tuzirikana abarwayi tubasengere aho bari hose ku isi. Haleluya. Data, turagushimiye ubuntu tugira bwo gusenga, tukazinduka tukaza imbere tukagusenga, tugashyira ibendera ryawe hejuru ry'amashimwe. N'ubundi tuzamuye gushima, tuzamuye amashimwe, tuzamuye ibendera ryo gushima, tuguhimbaza. Wakoze amahoro, wakoze ubuntu, ko turi amahoro yo mu mutima, kandi nako tukaba turi amahoro. Ushimwe kubyuka ni wowe bitanga, kubaho ni wowe. Umwuka wawe duhumeka, umwuka wera niwo udusubizamo umwuka tugahumeka. Ushimwe Mwami, ushyirwe hejuru igitare cy'amahanga, n'abari twabwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu munsi tuwurambitse mu biganza byawe, turasenze Mwami ngo kwizera kwacu kongere kwaguke, kongere gucyare, kongere gusubiremo mu izina rya Yesu. Mu buzima bwacu dukorere mu kwizera. Uyu munsi uduhaye tugendere mu kwizera, tuvugire mu kwizera, amaso yacu arebere mu kwizera, mu kukwizera Mwami. Wowe Mwami ushobora byose, mu kukwizera Yesu, wowe Yesu Umukiza, mu kukwizera Mwuka Wera, wowe udufasha. Tukwizere. Oh haleluya. Ukorane natwe, tukwizere, udufashe, tukwizere, tugushyire mu buzima bwacu Mwuka Wera w'Imana. Tukwizere, twige kubana nawe, kugendana nawe muri byose, muri buri situation, muri buri gahunda yose. Uganzemo, tukwemerere uganze, tukwemerere udufashe, twe kwifasha ahubwo dufashe. Haleluya. Ibyiringiro byacu tubirundumuriye muri wowe. Niwe Mana yo kwizerwa, niwe Mana yo kwiringirwa, niwe Mana yo gushyirwa hejuru, niwe Mana inesha, niwe Mana y'inyembaraga. Ngo ubwami bwawe ni ubw'imbaraga, si ubw'amagambo. Uri umunyembaraga Mwami, nta na kimwe kikunanira. Wowe Mana uri El Shaddai. Haleluya. El Shaddai, Imana ishobora byose. Tugushima ubundo bwo kubaho, tugushima uyu munsi. Nyemerera uganze, kwizera kwacu kwaguke, kwizera kwacu Mwami. Aho twari dufite kwizera guke, twongerere kwizera, kwa kundi kwimura imisozi, kwa kundi gutegeka bikwemera, kwa kundi guhindura ibintu, suka kwizera. Haleluya. Ubwoba nibushire, Kristo yavuye mu gituro. Kubera ko ubwoba bugwanya kwizera. Aho kwizera kuri ntabwo babuharangwa, ahubwo baburi kwizera ntikuhakorera. Mana, turasenze ngo ubwoba bushire muri twe, ubwoba bushire muri twe, ibiduteye ubwoba bishire muri twe, baduteye ubwoba bishire muri twe, mu izina rya Yesu. Ahubwo duhagarare, tumenye ngo ni igihe cyo kudeklara intsinzi, ni igihe cyo kubona intsinzi, ni igihe cyo kuvuga intsinzi, ni igihe cyo kwivuga ko uri Imana irwandikanisha, uri Imana itugirira neza, uri Imana inshuti yacu, uri Imana umubyeyi, uri Imana nziza, Imana ikiranuka. Mwuka Wera ganza imitima yacu yo kukwizera, imitima yacu yo kwizera Data, imitima yacu yo kwizera Yesu. Tuzirikanya abarwayi Mwami, umuntu wese urwaye turamusengeye, abari kwa muganga, abari mu mago yabo, buri wese abandi babwiye indwara zabo ntizikira. Uri hejuru ya byose, uri El Shaddai. Turizeye Mwami bavure, turizeye Mwami bakize, turizeye Mwami bagireho, turizeye Mwami Imana, turizeye Yesu. Gira icyo urema kandi ugikomeze. Turizeye Yesu, zana impinduka. Turizeye Yesu, subiza ku murongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Turizeye Yesu, tabara. Turizeye Yesu, imura imisozi. Turizeye Yesu, kora. Turizeye Yesu, gira neza. Turizeye Yesu, haguruka, rwana kandi utsinde. Turizeye Yesu, subiza ibintu ku murongo. Turizeye Yesu, ruhura abarushye. Turizeye bamaze igihe kirekire ku gisasiro cy'uburwayi, bavure Mwami. Abantu bose barwaye tubazamuye imbere yawe, kandi abarwayi batarakizwa, sura imitima Mwami. Mwuka Wera w'Imana, wowe ukiza imitima ugakiza n'ibyaha, wowe ukiza imitima ugakiza n'imibiri, wowe ukiza imitima ugakiza Mwami muri byose. Nyemerera ukiza imitima yabo. Oh Yesu, we Mwuka Wera wemeze ibyaha, ubahindure. Turabakoze, tubasabiye n'agakiza, tubasabiye n'agakiza, tubasabiye n'agakiza, tubasabiye n'agakiza, kugira ngo ntibakire mu mibiri gusa, ahubwo bakire bahunga icyaha. Yesu ari hafi kugaruka. Urakoze Mwami. Twatuye amaraso ya Yesu kuri buri murwayi wese, twatuye amaraso ya Yesu kuri buri murwayi wese.
ibyaha byawe bibabarirwe, babonera ubuntu imbere yawe bwo gukira mu mwuka no mu mubiri, ubugingo bwabo bukire, amazina yabo akire, ubuzima bwabo bukire kubw'icyubahiro cyawe Mwami. Urakoze Yesu, himbazwa. Uyu munsi utegekera abarwayi, uyu munsi uburanira abarwayi, uyu munsi uvugira umuntu wese urwaye ku gisasiro cy'uburwayi mu izina rya Yesu Kristo. Mana uganze, ufate control ya buri kimwe cyose kuri uyu munsi, buri wese n'aho azaba ari. Mwami Yesu, utugirire neza, utugirire neza, uduhe umugisha, utugirire neza Mwami. Haleluya. Wowe uvuze ngo tubeho tubaho. Haleluya. Twatuye ubutsinzi, twebwe turi abana b'Imana. Twatuye ubutsinzi, Kristo ni muzima muri twe. Twatuye ubutsinzi, turanesha. Twatuye ubutsinzi, twakiriye kunesherezwa nawe Mwami, gutsindishirizwa nawe Mwami, kuvurwa nawe Mwami, gutabarwa nawe Mwami. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Yesu, ndagushimira Mukiza, niwe mutegetsi w'abategeka, niwe n'iteka ryose. Amen, amen. Imana ishimwe. Umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere yuko gukora subscribe, kandi twibuke gusangiza n'abandi. Gira abantu byukije nabo basenge, kandi bibuke gusengera abarwayi. Nawe kandi uzirikana abarwayi aho bari hose ku isi. Umuntu wese urwaye umusengera. Gira ijambo watuye ku barwayi ku migabane itandukanye no mu gihugu urimo. Usengera abarwayi bo mu gihugu urimo. Imana ibagirire ubuntu, kandi ibyaha byabo bibahanagurwe. Bamenye Yesu. Iyo ndwara yaba indobane Yesu yamuroberamo, akarushaho kumenya Yesu, akarushaho guhinduka, akarushaho kuva mu byaha, akizera Yesu, akabatizwa, akahungisha ubugingo bwe, akabona amahoro. Bye. Umunsi mwiza.